Uwera kandi Uwera, Mwami w'abami utuye ahera, turagushimiye, turaguhaye icyubahiro. Uri uwo kwizerwa, uri uwo kwiringirwa, uri umunyembaraga, uri umutabazi, wowe urengera ukagirira neza abacitse intege, wowe ufasha abari mu nzira bananiwe ukabamara inyota, wowe bwugamo bw'ipfubyi ndetse n'abapfakazi, wowe urengera abatagira kirengera, abatagira kivurira mu mibereho mibi yabo ukabongerera ubushobozi, wowe ukura mu rupfu ugashyira mu bugingo. Tuguhereje icyubahiro Kristo, ntushyirwe hejuru. Tugushimiye kutwitaho, tugushimiye kutumenya uko bukeye uko bwije, tugenda tubona ukuboko kwawe. Iyo twitegereje ibyo waremye tubona imirimo itangaza, tubona ubutware n'imbaraga ufite. Erega muri wowe harimo byose, muri wowe harimo ubushobozi, muri wowe harimo ubutware, muri wowe harimo imbaraga, muri wowe harimo kunesha, muri wowe harimo gutabara, muri wowe harimo gutsinda, muri wowe harimo kurwana umuntu akanesha. Rero Uwera, isi yacu yuzuyemo ingorane, isi yacu yuzuyemo intambara, ariko none reka nkwereke intambara zirwanirwa mu mitima ya benshi. Dore hari abafite intambara barwanye, bari kurwana, ariko none imitima yabo iratentebutse, ariko none imitima yabo irananiwe. Abo ndabakweretse ngo ubongerere imbaraga, abo ndabakweretse kugira ngo ubarwanirire, abo ndabakweretse kugira ngo ubaneshereze, abo ndabakweretse kugira ngo ubiteho. Zana kwa kuboko kwawe bafate mu izina ryawe Yesu Kristo rifite imbaraga, mu izina ryawe Yesu Kristo rinesha, izina rifite ubutware, izina rifite ubushobozi, izina ry'ibyiringiro. Izi ntambara ziri mu mitima y'abantu, abana b'abantu batabasha kurebana ngo bazimenye, izogera mu mitima y'abantu bafashe kuzirwana kandi bafashe kuzinesha mu izina rya Yesu Kristo. Uwera, Mwami w'abami, turabizi muri wowe harimo ubutware, muri wowe harimo ubutsinzi, muri wowe harimo kunesha, muri wowe harimo ibyishimo, muri wowe harimo ubushobozi, muri wowe, muri wowe, muri wowe, muri wowe, muri wowe Kristo mwiza. Iyo tuje muri wowe byose birakemuka. Erega ni nako ijambo ryawe ribivuga, ngo erega nimuguma muri njyewe, ngo amagambo yanjye akaba muri mwe, ngo muzahereko munsaba icyo mushaka, ngo namwe muzagihabwa. Natwe reka twumatane nawe, maze uduhe kuguma kuri wowe, kuko ari wowe soko y'amazi amara inyota, kuko ari wowe soko y'amazi y'ubugingo, kuko ugiye muri wowe, ucometse kuri wowe, ntashobora guhungabanywa n'inkubi y'umuyaga, ntashobora kuneshwa, ahubwo igihe cyose ahora akomeye, ahubwo igihe cyose ahora afite ubutware, ahubwo igihe cyose ahora afite ubushobozi, kuko ari wowe mutware uri hejuru ya byose. Natwe iyo turi kuri wowe tuba turi abatware bakomeye, nta biba bishobora kutunesha, nta biba bishobora kudutsinda, ahubwo turanesha mu izina ryawe. Urakomeye cyane, Ushobora byose, ushobora byose, ushobora byose. Nyemerera rero Uwiteka ugendane n'abarwaye, abafite intege nke ubiteho, ubushobozi abo bubanye buke ubwongere mu izina rya Yesu Kristo. Ababuze ibyo kwambara ubiteho, iri sengesho ndisengeye abari mu nzu z'imbohe, abarwariye kwa muganga mu izina rya Yesu. Abo bose ndabakweretse kugira ngo ubakozeho ikiganza cyawe, Mwuka wawe wera wo gukiza uwo nabagereho mu izina rya Yesu. Urera kandi urakiranuka, urera kandi ushobora byose, uri uwo kwizerwa, nta wakubanjirije, nta n'uzigera guheruka, nta wundi ufite imbaraga, nta wundi ufite ubutware. Hoya nawe dukwiye kwiringira uretse wowe Kristo waje mu isi, ukabambwa ku giti, ugaterwa imisumari, ugacumitwa icumu mu rubavu, hakavamo amaraso n'amazi, kugira ngo ayo ngayo aze atweze, ayo nabanza aduhumanure, adukureho imyanda yose yaduteje guhumana, akaduteza kuba abo tudakwiriye kuba bo. Nyemerera twivumbure, nyemerera dutekereze, tumenye ko turi abantu badasanzwe, kuko dufite Umwami Yesu, kuko dufite uwaducunguye, kuko dufite uwatubambiwe, akaza akanesha, akahambwa ubwo yari amaze gupfa ku musaraba, ku munsi wa gatatu akazuka n'ubutware n'ubushobozi, yarangiza agasubira mu ijuru kugira ngo ajye gutegurira abera abazamwizera bose aho bazaba, ahazabashyira. Urakoze Mesiya, icyubahiro ni ikibi cyawe, izina ryawe nirihabwe icyubahiro, ubwami bwawe nibuze, ingoma yawe nikomeze yogere hose. Mwami w'abami, icyo ushaka kibe mu isi, kandi ibyo ushaka bibe ku bwoko bwawe, ibyo ushaka bibe ku bantu bawe, ibyo ushaka bibe ku bakwizera, ibyo ushaka bibe ku bakwifuza, ibyo ushaka, ibyo ushaka, ibyo ushaka bibe ari byo bitugeraho. Urakoze Yesu, urakoze Uwera, icyubahiro ni ikibi cyawe, izina ryawe nirihabwe icyubahiro mu izina ryawe ryera Kristo, amen. Iri sengesho niba rigufashije, ngaho kometinga uvuge ngo amen. Muri wowe Yesu harimo imbaraga, muri we niho dukura kunesha. Mugire umunsi mwiza, Imana y'abamahoro ibiteho kandi bahe kunesha ibibagerageza n'ibibatsinda. Aho natwe tujye tubana kenshi hano kuri Joel Gospel Praise TV, aho tuzajya dukura byinshi bihumuriza imitima yacu. Umwami w'abama biteho, nanjye ndabakunda cyane. Umwami w'abama akandusha, mureke tuba abana b'Imana abakwiriye kunesha ibigeragezo, tuneshereje muri Kristo Yesu, amen.